ibihe byiza kuri mwese abakurikiye televiziyo Rwanda, twizere ko aho muri hose mukomeje kumererwa neza. Ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda, ni mu buryo burambuye. Ngende Gloria Mukamabano. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye Sir Ian Wood, umuyobozi mukuru w'umuryango witwa The Wood Foundation, akaba ari nawe wawushinze. Uyu muryango ukora ibikorwa byo guteza imbere umuturage n'ubukungu muri rusange, waherutse kwegurira abahinzi b'icyayi imigabane wari ufite muri uru ruganda rw'icyayi rwa Mulindi Tea Factory. Uruganda kuri ubu rucungwa n'abaturage 100%, rukaba rutunganya ibiro miliyoni 18 buri mwaka. Perezida wa Repubulika Paul Kagame kandi kuri uyu wa gatanu yakiriye muri Village Urugwiro umuyobozi mukuru w'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere mpuzamahanga Rémi Rio. Ni nyuma y'uko iki kigo gifunguye kuri uyu wa kane ku mugaragaro ibiro byacyo biri mu mujyi wa Kigali. Ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda Antoine Anfray nawe wari muri ibi biganiro yavuze ko ibi biganiro byibanze ku mubano hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa. Mu yandi makuru, abadepite basabye Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi kurushaho kunoza igenamigambi n'ikurikirana bikorwa ry'imishinga ya leta, kuko ngo iyo bidakozwe neza bihombya leta. Reka tubibaze Jean-Claude Kwizera yafatanyije na Pierre Celestin Gatarayiha. Kuri uyu wa gatanu, Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana yagejeje ku nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ibisubizo mu magambo ku bibazo bijyanye n'igenamigambi n'ikurikirana bikorwa ry'imishinga ya leta n'ibibazo bigaragara mu mitangire y'amasoko. Bimwe mu bibazo bigarukwaho ni imishinga itangira gushyirwa mu bikorwa nta nyigo yakozwe, amasoko atangwa ku biciro biri hejuru y'ingengo y'imari aba yarateganirijwe, amafaranga asubizwa abaterankunga kuko kuyabyaza umusaruro byananiranye, ibikorwa byubakwa kimwe n'indi mitungo igurwa ariko ntibibyazwe umusaruro, imishinga itihuta, gutinda kwishyura ba rwiyemezamirimo n'ibindi. Ibi byagaragajwe na raporo y'umugenzuzi wa leta y'umwaka w'ibihumbi 2019-2020. Abadepite bagaragaje ko bifite ingaruka zikomeye. Ugasanga ayo mafaranga kubera kunanirwa kuyakoresha abaterankunga barayisubiza. Nyakubahwa Spika, ikibabaje nuko turengaho tugafata inguzanyo kuko igihugu cyabuze amafaranga, kandi hari amafaranga abaterankunga bishubije kubera kutayakoresha. Akenshi abarimo gukora iriya mihanda basaba n'inguzanyo, bityo bishobora gutuma n'inguzanyo baka basabaho inyungu z'ubukererwe. Ribajije Nyakubahwa Spika, iyo batinze kwishyurwa ese baba bariho bate nka rwiyemezamirimo, ese abakozi bakoresha baba bemeze bite? Wenda Nyakubahwa Spika natanga urugero muri raporo twagerejweho, Rura yatinze kwishyura mu gihe cy'iminsi 3866. Ahangaha uyu muntu yakwibaza kuko mubona atari ikibazo. Abadepite bagaragarije Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ingaruka imikorere mibi yagiye igira ku baturage ndetse bikanahombya igihugu muri rusange. Bavuze ko hari imishinga 16 igenda bigura intege, nyamara ifite agaciro ka miliyari zisaga 114. Imishinga yatawe na ba rwiyemezamirimo kubera kutishyurwa, nyamara ifite agaciro ka miliyari zigera kuri 12 n'ibindi bihombo. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana yemera ko habaye amakosa ariko akagaragaza ibyakozwe mu kuyakosora. Ariko no kureba none ko n'imishinga ubwayo iri mu gushyira mu bikorwa, irimo itera imbere, bityo ukabona raporo igaragaza ko umushinga uri mu ugendera ku gihe, ko amafaranga ateganyijwe arimo akoreshwa kandi agakoreshwa neza kubahiriza amategeko, ariko n'itangwa ry'amasoko tutarangwa amasoko yaratanzwe gusa, ariko no kureba n'uburyo yatanzwe kugira ngo amakosa yabayemo agaragare, ariko harimo no gukumira. Uburyo ni bushyashya, turashaka kureba icyavamo, ariko intego nuko gukurikirana ibikorwa, gukurikirana uburyo bikorwa n'uburyo bwahiriza amategeko yose bahirizwa, bigomba gushyiraho imbaraga kugira ngo tunoze imikorere. Inteko rusange y'umutwe w'abadepite yavuze ko yanyuzwe n'ibisobanuro mu magambo byatanzwe ku bibazo byagaragajwe n'ikirimo gukorwa. Francine Mutesi, Televiziyo y'u Rwanda.
inkuru ya Jean Claude Kwizera mu ijwi rya Francine Umutesi. Kuri wa gatanu hatangijwe gahunda y'imyaka 4 ikaba yariswe Plan National pour l'enseignement et l'apprentissage du français au Rwanda, igamije guteza imbere imyigire n'imyigishirize y'Igifaransa bikubiye mu masezerano yasinywe hagati ya Minisiteri y'Uburezi ndetse n'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere. Fiston Felix Habineza. Mu ishuri abana bari kwiga Igifaransa ni isomo bakunda kuko banumva akamaro kuri ururimi. Je parle ça depuis que je suis en deuxième maternelle. Nkunda kwiga Igifaransa nuko iyo nyivuga mba numva ntewe ishema no kukivuga. Nkunda kwiga Igifaransa kuko byafasha umuntu kujya mu bindi bihugu akaba yavugana n'abantu akamenyana nabo. Bamwe mu barimu bigisha Igifaransa bagaragaza ko ari isomo abana bakunda ariko ko umubare w'abakigisha ukiri muto, bakifuza ko nabo ubwabo nk'abarimu bakwiye guhora bongerwa ubumenyi kuri uru rurimi. Yewe ku giti cyanjye nirwo rurimi nize mu Gifaransa, ni ukuvuga ko byanyorohera kugira ngo rwakire kandi mfashe n'abandi. L'enseignant a toujours besoin d'apprendre. Umwarimu mwiza ahora ashaka kwiga. Niba badufasha rero tukabona ayo masomo y'Igifaransa twaba dusubijwe kuko natwe turashaka kwiga. Minisitiri w'Uburezi Dr Amaria Valentine agaragaza ko gahunda yiswe Plan National pour l'enseignement et l'apprentissage du français au Rwanda igamije kongera abarimu bigisha Igifaransa no guteza imbere imikoreshereze yarwo muri rusange hagamijwe iterambere rirambye. Ibikorwa by'iterambere byose biza mu gihugu ndetse no kuba twasohoka tukajya gukora hanze y'igihugu. Nta guhitamo igihugu ukoramo cyangwa nta guhitamo umushoramari mukorana cyangwa nta guhitamo investment za mu gihugu. Ibi byose rero bisaba kuba ufite maîtrise y'ururimi kugira ngo ubashe kuvugana nabo muhura nabo. Niyo mpamvu nyamukuru tugomba guha imbaraga ururimi rw'Igifaransa mu mashuri yacu. Icyo nicyo cya mbere kuko bijya no mu murongo umwe na vision 2050 kubaka umunyarwanda ushoboye. Arashoboye mu byaza ashoboye gukora ariko abashije no kubivuga. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere Rémi Rioux uri mu ruzinduko mu Rwanda avuga ko iyi gahunda ari ingirakamaro cyane. C'est une chance pour les Rwandaises et pour les Rwandais, c'est une chance pour nous tous. Ni amahirwe ku banyarwanda ariko ni n'amahirwe kuri twese kuko abana b'abanyarwanda bazabona kuri ubu burezi bazagira uruhare mu iterambere ry'uru rurimi rw'Igifaransa, bazazana amagambo mashya y'Ikinyarwanda mu Gifaransa, bazavamo abasizi n'abahanzi mu Gifaransa, kandi ibyo n'ubukire bw'ururimi niko kurwagura. Ni amakuru meza kandi ashimishije u Rwanda rwumvise ku bijyanye na francophonie. Entendre cette voix dans la francophonie. Ni gahunda igenewe miliyoni 10 z'amayero izamara imyaka 4, ikabije isanga indi isanzwe y'umuryango w'ibihugu bikoresha Igifaransa OIF nawo usanzwe uzana abarimu b'abakorerabushake kuza guhugura abo mu Rwanda bigisha uru rurimi, ndetse umwaka utaha w'amashuri hakazaba hari abagera kuri 70. Fiston Felix Habineza, i Kigali. No mu gihe hari abahinzi b'urutoki aho ni mu karere ka Nyamasheke bagitsimbariye ku nsina zitwa kabaragara cyangwa se kanuka ngo kuko zihangana n'uburwayi bw'insina. Ubuyobozi bw'akarere bwo buvuga ko gahunda ihari ari yo gukomeza kubigisha guhinga kijyambere kugeza ubwo izo batsimbarayeho zose bizagera igihe ntawe uzaba akizihinga n'umwe kuko ngo nta musaruro zitanga. Naomi Irakoze Mugarago yafatanyije na Jean Nipo biraboneye. Aba baturage bavuga ko insina za kanuka bazihinze kuva mu myaka myinshi ishize kandi ko batiteguye kuzireka kubera impamvu basobanura. Iyo nenze nk'ibitoke byanjye 15 nkabonamo amajerekani yanjye 2 cyangwa 3, injerekani imwe ni 12. Kabaragara yihanganira uburwayi buri mu butaka. Sinzi isida ahantu yaturutse, twagiye tuzifata kera amakomena kiriho tukajya kuzifatayo tuziteye rwose tubona nizo zikudutangira mituwere, mbega tubona nagasina kororutse, mbega nubwo kaza igitoki kidashobotse. Kirabiranye yije kuri kabaragara ishobora kuzaho insini mukahita uyitema. Ibyo byose hafatwa nk'ebyiri zigahita igenda izindi zigasigara ari nzima. Hari ahandi hirya no hino muri aka karere nyamara abahinzi baho bamaze guhindura insina batera, ubu imirima yabo ikaba irimo izitwa fiya n'inyamunyo. Ariko abatsimbaraye kuri kanuka bo bakaba batabikozwa ngo kereka abahanga babanje gupima ubutaka bwabo ngo barebe nibizo fiya cyangwa inyamunyo zakwera. Iyo wayiteye fiya iyera umwaka umwe ikabira rwaye
ntiduhe umusaruro nk'uko izi sina ziduha umusaruro. Inyamunyu nazo zirarwara, byose twarazihingaga, uje mukadusuzumira ubutaka mukaduha iyo miti twazitera. Kuko inyamunyu turazitera ugacaho igitoki rimwe cya kabiri zikita zicika. Gucika ubwo ni ukuvuga ngo ziba zirambuye ubwo butaka zigahirima, ugasanga zijemo uburwayi bukwiranye mbega n'izo sina zakabaragara mubona. Twayikora cyane niyo twanishimira cyane, natwe nitwakanga ibintu bitugirira akamaro cyangwa biduha umusaruro, bakabusuzuma bakabushyira muri laboratoire nimba ari ibyo bipima ubutaka, nuko mu byuma nyine bakapima ubutaka, bakareba nyine wenda icyo imbuto mbega ubwo butaka bukeneye. Turabyifuza cyane. Inyamunyu uhita kwifatwa yose ugahita uyite mu kajugunyo, kubera ko bari igitoki kimwe rero uhita kuhomba, abari ikigundu kimwe. Ibi barabivuga mu gihe n'ubundi ubuyobozi bw'aka karere buvuga ko bufite gahunda yo gukomeza kubigisha no gutubura ubwoko bw'insina butanga umusaruro kugira ngo izi kanuka zicike hose haterwe insina za kijyambere zera ibitoki byiza bizafasha abaturage babo kwiteza imbere. Mukamasabo Apoloni ni umuyobozi w'aka karere. Mu bukangurambaga nk'ubuyobozi twaberetse ko izo ngizo atari izo nsina nziza, ahubwo ko hari insina nziza za kijyambere kandi zera igitoki kinini kandi cyiza gitanga n'umusaruro yaba ku nzoga ndetse no kubirya n'imineke. Twashatse umurima ntangarugero ugomba gutuburirwamo insina nziza za kijyambere. Ubu rero muri iyi minsi abaturage bariho barategura ubutaka kugira ngo mu kwa 9 imvura itangiye kugwa tuzatangire guca bwa busina bwa kabaragara, noneho tubashishikariza no gutera insina nziza. Mu gihe bamwe mu basesengura iby'ubuhinzi bavuga ko abaturage batsimbaraye ku nsina za kanuka kubera ari izo ku gisekuru abenshi bakuze babona, ubuyobozi bw'aka karere ka Nyamasheke buvuga ko muri buri murenge uko ari 15 hamaze gushyirwa ahatuburirwa izi nsina. Buri muturage akaba arizo azajya ahinga kugira ngo bagere ikirenge mu cy'abahinzi ntangarugero bageze ku rwego rwiza rwo kugira insina nziza zera ibitoki byiza. Abatuye aka karere 90% batunzwe n'ubuhinzi kandi urutoki ruza mu bihingwa bifitwe na benshi. Naomi Irakoze Mugaragu mu karere ka Nyamasheke. Reka tujye mu karere ka Ruhango aho mu kwihangira imirimo mu rutasate mu rubyiruko rurangije kaminuza avuga ko ubuhinzi bw'amatunda bumufasha kwiteza imbere, aho ndetse kuri ubu atanga akazi ku baturage bari hagati ya 30 na 40 baho atuye, aho ni mu kagari ka Kamusenyi mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango. Jean Pierre Ndagijimana. Adeline Umurutasate w'imyaka 28 y'amavuko yarangije amashuri mu cyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mwaka wa 2019 mu ishami ry'itangazamakuru. Ngabonye ko guhora agenda asaba akazi biri kumugora, Umurutasate yafashe umwanzuro wo kuguza amafaranga mu matsinda yabagamo, aratinyuka ashora imari mu buhinzi bw'amatunda. Ni ubuhinzi avuga ko bumufatiye runini ku bw'amafaranga akuramo. Birafasha nimba nayo nicaye mu rugo nta mafaranga ninjiza kuko umunsi ntago nshobora kubura umuntu uza kugura, kandi yaje kugura ntago nanjye nabura icyo ngura mu rugo. Mbese kirahari pe, ntago nabeshye kirahari. Ubu buhinzi bwe ngabwifashisha no mu bikorwa byo gufasha abana bahuye n'ikibazo cy'imirire mibi ku kigo nderabuzima cya Byimana. Kuganira n'abantu ntago wayoberwa kumenya ikibazo kiri mu murenge wawe, noneho by'umwihariko mu mudugudu wakomba mu mudugudu wa Gakurazo, kandi ikigo nderabuzima cyo cyo mu mudugudu wa Gakurazo. Ndabyumva nanjye nabyumva kuko nzi ko nanjye ndi umubyeyi narabyaye, ntago nakomera ko umwana wanjye ajya mu mirire mibi. Nkafata umwanya wanjye nkafata amatunda nkati nanjye mu rwego kugira ngo mpangane n'icyo kibazo, nanjye nembe umusanzu w'amatunda kugeza igihe bazahavira. Muri ubu buhinzi bw'amatunda Umurutasate atanga akazi kuri bamwe mu baturage baho atuye. Bamwe mu bakoresha baravuga ko bamaze kugera kuri byinshi mu miryango yabo babikesha amafaranga bahemba. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere nabonye mu rugo iwanjye cyabaye impinduka. Hagiye mituweli nayiburaga, leta wenda ikangurukana kubona nabaza yo kwishyura mituweli, ariko Adeline yamaye akazi na mituweli nsigaye nyibona. Yarampembye nanjye nkaguramo utwo dutungo, byamara kutubona abana ku ishuri Minerivare ndayebaha nta kibazo mbikura kwa Adeline. Ubundi urebye mu rugo wanjye nta kibazo nanjye mafite. Ngiye biramfasha mu rugo cyane ko mfite umuntu w'umusaza ufite imyaka 89. Ubwo urumva ko ngewe naje gukora hano namugurira amata nkajya nishyura. Urumva rero ko ari akamaro byangiriye. Nakuyemo ihene 3 nta kibazo, ngura imyenda ndambara nta kibazo,
ntacyo rwose nashinja bosi wanjye. Aya matunda ya Adeline ahinze ku buso bukaba hegitari imwe, aho kuri ubu asaruraho ibiro bisaga 500 buri kwezi. Ikiro kimwe ngari kukigurisha amafaranga y'u Rwanda 900. Jean Pierre Ndagijimana mu karere ka Ruhango. Televiziyo Rwanda ikomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda. Abafatanya ibikorwa mu iterambere mu karere ka Bugesera bo barasabwa kongera imbaraga mu gukemura ngo bimwe mu bibazo bikigaragara muri aka karere biba bisabwe mu nama yahuje aba bafatanya ibikorwa n'ubuyobozi bw'akarere. Kwizera John Patrick. Ibi ni bimwe mu byagarutsweho mu biganiro byahuje abafatanya ibikorwa mu iterambere ry'akarere ka Bugesera, aho bareberaga hamwe uruhare rwa JAF mu ishyirwa mu bikorwa ry'imihigo y'akarere. Bamwe mu bagize JAF y'akarere ka Bugesera bavuga ko nubwo hari ibyo bakora kugira ngo akarere gatere imbere, hari ibyo bakwiye kongeramo imbaraga. Impamba dutahanye ni ugushyiramo vitesse, niko navuga, tukarushaho gukora cyane no gutekereza ndetse no kurushaho kwegera akarere. Nko muri mwaka w'imihigo twemereye kubaka amazu y'abatishoboye, ubu tumaze kubaka amazu 13, ariko turateganya kongera akagera kuri 22. Hari amashuri twubatse y'abana batishoboye baturuka mu miryango ifite ubushobozi bukeya, kugira ngo tubashyigikire nabo abana babo bazavemo abandi bantu bakorera igihugu. Hari ibigega by'amazi twubaka, turateganya no gukora muri gahunda z'imiyoboro y'amazi, kuko niyo yaba ari kilometero kimwe ukagitera inkunga akarere, nkeka ko ubugize uruhare runini kongera imibereho myiza y'abaturage, ubagezaho amazi meza. Uyu munsi niyo mpamvu tuba twahuye bakatwereka imihigo ahigeze, tukareba tuti imihigo igeze aha, ikibura n'iki. Ubu n'ubu tumaze kubona ibibura muri shosho, ubu turafata umwanya tujye muri za groups, tugira za komisiyo, ubukungu, imibereho myiza, imiyoborere. Tukicara icyo dusanze mu bukungu tukakigaho mu bukungu, icyo dusanze mu mibereho myiza nacyo tukakigaho, tukagishakira umwanzuro kugira ngo gikemuke. Murenzi Emmanuel, umuyobozi w'ihuriro ry'abafatanya ibikorwa b'akarere ka Bugesera, ashimangira ko hari ibigomba guhinduka ku bufatanye bwa JAF n'akarere hagamije guhindura imibereho y'umuturage. Ubu rero ni uburyo bwo kongera twiyibukiranye nk'abafatanya bikorwa. Ese niki twakora, niki twarushaho gushyiramo imbaraga kugira ngo wa muturage ubuzima bwe burusheho kuba bwiza, ariko nawe abigizemo uruhare, kuko mu kintu dushyira imbere nka JAF ni uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa. Ese we uruhare rwe ni uruhe? Ibi ngibi bidufasha iki? Bifasha kugira ngo wa muturage nawe agire ownership mu bimukorerwa. Nagira ownership mu bimukorerwa azabiha agaciro, anabisigasira kugira ngo bimugeze kuri rya terambere dushaka rirambye. So nkumva rero abafatanyabikorwa uyu munsi ni umwanya mwiza wo kugira ngo turebe muri za initiatives dukora twakongeramo guta imbaraga kugira ngo ahakiri utubazo turebe ko twadukemura. Guverineri w'Intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel yasabye abagize JAF y'akarere ka Bugesera gufatanya mu gukemura ibibazo akarere gafite, aho yagaragaje ko ibibazo bijyanye n'imirire mibi, abaturage badafite aho kuba, ikibazo cy'abana batishuri bitakabaye bihari, kandi hari abafatanyabikorwa mu karere babarizwa mu nzego zitandukanye. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda mu karere ka Bugesera. Reka tujye i Nyamasheke, aho bamwe mu baturage bo mu murenge wa Kagano, aho ni mu kagari ka Ninzi, bafite ibikorwa hafi y'ahari gukorwa imihanda igana ku kiyaga cya Kivu mu gace Nyaburanga. Bavuga ko iri terambere baryishimiye, ariko ngo nanone ntibishimiye uburyo ibikorwa remezo byabo byangiritse batarahabwa ingurane. Abaturage bo mu midugudu ya Rugabano na Nyabageni mu kagari ka Ninzi bavuga ko bishimiye ikorwa ry'iyi mihanda, bemeza ko yari ikenewe muri aka gace, bigaragara ko kabitse ubwiza bwa Nyamasheke mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu. Ariko twe ntiturwanya ibikorwa by'amajyambere, kuko uyu muhanda ntabwo ari Perezida wa Repubulika uzaza kuwucamo, si na meya, si na guverineri bazaza kuwucamo, ni twebwe ubwacu ufitiye agaciro. Iterambere ni iryacu, burya iterambere ryanaje mu mudugudu utuyemo aba ari agaciro. Nubwo bishimye ariko barabaza impamvu imitungo yabo cyane cyane nk'inzu yahawe agaciro gake mu kuyibarura, kugeza ubwo bamwe banze gusinya. Hano ubutambitse ni metero 25, uhagaze ni 15. Umuntu aragucumbikira na muryango w'abantu 7 yagwaye $1,300,000 mu gihe ikibanza kw'iyi pariseri dutuyeho kugera hara mu Rugabano hara mu Iseta. Hano hari ikibanza ejo bundi cyaguze $3,000,000 kwizi ntusi, kandi ubwanjye ahanjye ntuye niho hanini, none ubwo ngiye mahoro nzabigenza gute? Byabaye ikibazo cyane. Urajya kubona inzu ifite nk'agaciro ka miliyoni nka 7 bahaye amafaranga $500,000.
ugasanga uwo muntu ese azimuka ajya inaha nta kibanza wabona kiri munsi ya miliyoni 2 uraho umuntu miliyoni 1 arajya gutura amahehe mu kihe gihugu ifite metero 9 n'igice kuri 7 n'igice ubwo nta kubisinyira iyo nzu bagiye kuyihanga bayiha miliyoni 1.8 ndabazi miliyoni 1.8 ntiyagura n'ikibanza cyonyine kandi amabati n'ibi bintu byose biyubatse ni ibyabo bazabijyana bajye kubifashisha abandi bantu twifuza yuko haza undi mugena gaciro akaza akagera kuri tere kunzu twari ko abana gusinyira ibyo bintu niba ari uko mwabigenjeje twe turiyakiriye n'umutima wacu njyanama ariko ibyo mwakoze byo ntibishoboka aho ntuye bari kunyishyura miliyoni 5 ubundi ni ukuvango n'inzu y'amabati 120 ubwayo nubwo itari yakingwa ariko ukorera finishaje hose ubundi yiyuzura agaciro yabifite agaciro k'ibihumbi nibura miliyoni 12. Abasinye nabo bavuga ko batishimiye uburyo bagiye kubona bakabona imashini zijemo zigatangira gutengagura batarishyurwa mu gihe atari kubusanzwe bikorwa. Bakaza bakarandura insina bakarandura imyaka ntabwo muratwishyura nk'uko kwishyura rero tugira nk'insina haba ari nk'ibitoke nk'icumi ya nsina mba ngenda nka nimugoroba nkacaho igitoke nkagitunerera umwana bugacya none se ko mwagiye muzirandura mutatwishyuye nyine tuhagaze. Uretse icyo abaturage bongeraho ko hari hashinzwe imambo ubwo babaraga imitungo ngo bari gukora iyi mihanda bari kurenzaho izindi metero zisaga 2 bakangiza ibikorwa biriho kandi batazabyishyurwa. Iyo bageze aho bageze bashinga imambo barengaho metero 2 kandi izo metero 2 barenzaho ntabwo zibaze n'ibirimo byangirwa ntabwo byishyurwa. Ubwo rero twibaje niba ari ku itegeko bigera cyangwa hari ikindi kintu bakurikiza kugira ngo babutware gutyo twara byihangana ariko nabyo ni ikibazo turagifite. Kumva umuntu atwara metero 2 niba hari aho babaze bagatwara ibikorwa byaho ibyo turabyemera ariko niyo bongeye izo metero 2 niba harimo n'igiti cyavoka cyangwa harimo n'indimu cyangwa n'indi mbuto yari yose barabirandura ntabwo babitubariye. Kuri ibi bibazo umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Poloni avuga ko bagiye gutangira kubaka uyu muhanda baganiriye n'abaturage bakumvikana ko bazishyurwa mu kwezi kwa 7 naho kubanze gusinyira ingurane abizeza ko ntawe uzasenyerwa igikorwa adahawe ingurane ikwiye. Ariko ku bufatanye n'abaturage twaraganiriye twemeranwa ko amafaranga yabo bazayabona mu kwa 7 kandi barabyemeye baranasinya bemera ko umuhanda utangira ubu waratangiye. Icyo rero tubizeza nuko bitarenze kwa 7 amafaranga yabo bazaba bamaze kuyabona nkuko twabyumvikanye. Aho hazanyira uwo muhanda harimo abaturage bagaragaje ko igena gaciro bataryishimiye. Iyo umuturage ratishimiye igena gaciro ntabwo agomba gusinya ntabwo yasinya nibyo ariko turi kugira ngo umuturage no kuganira kugira ngo ahabwe ingurane ikwiye yemera ku buryo twumva ko umuturage agomba guhabwa agaciro ku bijyanye n'ibikorwa bye. Nakwizeza abaturage ko wahawe igena agaciro ritamunyuze agomba kuzasinyira ibyo yemera. Ikibazo cyo kubarirwa imitungo no guhabwa ingurane aho bagiye kubaka ibikorwa remezo ku nyungu rusange gikomeza kumvikana hirya no hino. Nyamara mu mpera z'umwaka ushize Minisiteri y'ibikorwa remezo yatangaje ko nta muturage uzongera kwimurwa mbere uko ahabwa ingurane y'umutungo we nk'uko byari bisanzwe bikorwa kuko byagaragaye ko barenganira mu gihe badaherewe ingurane ku gihe. Gatete Eric Rafiki mu karere ka Nyamasheke. Hari rwiyemezamirimo w'urubyiruko watangiye gutunganya umutobe mu gihingwa cya karoti n'imboga z'amashu. Kuri ubu akora litiro 50 ku munsi ndetse mu minsi ngo iri imbere afite intego yo kugeza ku 1,500 ku munsi. Avuga ko uyu mushinga uzaba igisubizo ku musaruro w'abahinzi wapfaga ubusa muri aka karere keramo cyane imboga. Didas Nibizi. Ubundi mu rugo nakundaga kuba nakora utuntu tw'utuji nkukoresheje ka blender ko mu rugo gato. Mugisha Kalisa Joela w'imyaka 24 avuga ko nyuma yo kubona agace batuyemo ka Kanzenze n'utundi duce bihana imbibi hera cyane imboga ziganjemo karoti n'amashu ariko bikabura isoko aribyo byatumye afata umwanzuro wo kubyongerera agaciro. Igishoro cya miliyoni 4 yahawe n'ababyeyi be nicyo cyatumye ashinga company iby'iwacu yashibutseho uruganda ruto rutunganya umutobe uva muri karoti n'amashu aho ku munsi akora amacupa 50. Yemeza ko kuri ubu ari kurwagura ku buryo mu minsi ya vuba azabasha gukora litiro 1,500 ku munsi. Ngira amahirwe umubyeyi wanjye antera inkunga mbasha kugura imashini ntoya imfasha muri production na emballage ndagura byose
kugera ubu ngubu mubona. Urebye kubera kovide yageze hagati igatuma tudakomeza neza, twageze aho ngaho turahagarara bitewe n'uko nta bushobozi bwari buhagije bwari buriho. Yego ubu ngubu biratera imbere kandi turizera ko bigiye kurushaho gutera imbere kuko tugiye kuba turi capable yo kuba twajyana n'ibicuruzwa byacu hirya mu gihugu cya Kongo. umuto bakora ushobora kumara umwaka urenga utarangirika. Nshimiyimana Aimable, umwe mu bakozi batandatu bakora muri uru ruganda rwe, ni umutekinisiye mu byo gukora umutobe mu mboga bimazemo imyaka 8. Gupasteriza ni uburyo bwo kubika mu gihe kirekire produit yacu tuba twakoze kugira ngo itangirika tudakoresheje amaproduit chimique cyangwa se indi miti ya kizungu. Dufata isafuriya tugashyiramo uburangiti, twamara gushyiramo uburangiti tugashyiramo n'imbaho ku buryo amacupa atabasha gukora kuri ya safuriya cyangwa ngo agire ahurira n'umuriro. Iyo bihuye n'umuriro ya macupa abasha kugira gute kumenwa na wa muriro. Niyo mpamvu dukoresha bwa buringiti tugakoresha na zambaho kugira ngo hatagiraho icupa rihurira n'umuriro. Hanyuma iyo tumaze kubikora gutyo turacanira, twamara gucanira ubwo tuba twashizemo n'amazi, twamara gushiramo amazi tugacanira kuri degere 92, ubwo tuba dufite termometre tugenda dupima, twamara gucana byagera kuri 92 dukuramo umuriro, twamara gukuramo umuriro tugapfundikira, twamara gupfundikira noneho tugategereza iminota 30, ubwo ntuza mikrobe zo ziba zamaze gupfa muri produit. Ku ruhande rw'abahinzi nabo bishimira ko hari ba rwiyemezamirimo batangiye kongerera agaciro karoti n'amashu, bashimangira ko bizagabanya ibihombo baterwaga no kutabona isoko ry'ibyo bejeje. Ibihombo dukunda kubigira cyane kuko hari igihe duhinga karoti twazinga duzingiye rimwe ugasanga tugize ibihombo ku soko. Byiza kuba ari intambwe iri gutera, hari uwatangiye gutunganya ji iturutse muri karoti n'amashu. Ni uburyo bwo kongerera agaciro igihingwa cya karoti n'imboga amashu. Byaba byiza rero abanyemari babishyizemo ingufu bagashinga inganda nyinshi, bityo umusaruro tubona ntupfu busa ntitugurishe ku mafaranga makeya. Akarere ka Rubavu kari mu dufite umusaruro mwinshi w'imboga. Nibura buri mwaka imibare igaragaza ko hasarurwa toni 8,000 za karoti, izi ziziyongera ku zindi 14,000 z'amashu. Muri aka karere hanahingwa kandi bitunguru, aho mu mwaka hera toni 14,000. Didasi niyibizi mu karere ka Rubavu. Hano dusoreje twabateguriye ku isambiri zuzuye, turagaruka mu yindi gahunda y'amakuru mu buryo burambuye hamwe na ekipe yose yafashije kubagezaho aya makuru. Turabashimiye, mukomeze mugire ibihe byiza. Dedi Gloria Mukamabano, Imana ibarinde.